Beno banza arimbigisha myinshi ubuse ni umwe gusa. Ubere ni umugisha umwe gusa. Akubiyemo myinshi. Ara bene bako uzikubyara umwana usagurutya. Uzubwenge. Uzi imana, ukunda imana. Eh kuko data watwese. Wambara kaberwa cyane. Yahe. Ufite discipline. Amashimwe ni menshi. Ariko nyine bivuze yuko biragoye ko wasanga umwembe munsi y'igiti cy'amapera. Umwembe munsi y'igiti. Eh, ni uvuga ngo urubuto rugwa munsi y'igiti cyarwo. None se nimba abawe bazabyuka basanga ubyukira kugacuma. Umunsi wose ukira uri kugacuma. Twa iki se kubyukira kugacuma k'umutobe? Uwe ugasoma usinda bazabuza kubyukira kugacuma. Bazabuza n'iki nabo kugasoma. Kugacuma k'umutobe? Oya nta ari umutobe. None kugira ngo ubitagatifuze ukabyita n'umutobe. Hari n'ahandi hantu muri biravuga ngo inzoga ngo muzireke kwafitaganisha. Ngo intimba. Ushukwa nazo. Ntagira ubwenge ngo inzoga zirakubaganisha bagakomeza hasi ngo ushukwa nazo ntagira ubwenge udashukwa nazo uzinywa n'izimushuke ariko nawe sibishoboka se tuvuga ko zitagushuka ngeze ndazinywa ashobora gusoma ho gake ariko uvuge ibintu udafite ubuhanga nawe njya nkubona zitagukubaganishije kandi nziza tugushime kuri mani twitaho ntacyo twakuburanye twebwe twicaye ahangaha ntacyo twakuburanye kuko uri mani ikomeye kandi ishoboye byose twibutse abari ku muhanda twibutse ababwiriwe twibutse abari burara twibutse abari mu bitaro badafite ababagemurira bose turabibutse tugarutse imbere yawe kugira ngo tubasabire kugira ngo imbaraga zawe n'urukundo rwawe bibagote kugira ngo abadafite aho kuba uhabahe abadafite ibyo kurya ubibahe kuko niwe utanga ibyo kurya abababaye ubane nabo ubahumurize mwami kuko ni wowe humure ryacu abizera amen amen happy birthday to you Benny happy birthday to you Live. Bano batumirwa umwe muri bonono no umuntu tukunda kugira ibihe byiza ariko yaramaze igihe yaratwanze amaze igihe yaratwanze urukumba sha njye niyo yanyanga sinabimenya oya niyo nshinga yo kwangana se ko nayo nyijyamo nshinga rwose yo kwangana sinjyamo sawa rero aho ubanza uzi ukuntu kwangana bivuna ngo kwangana kwangana biravuna cyane kwangana biravuna kabisa bivuna kandi uwanze umuntu ntago bivuna uwo yanze cyane kabisa yes reka twakire rero Benny ndetse na mama Benny ndetse na papa Benny kariho muri sizo ya Isibo TV umumeze neza amahoro turashima imana Benny nawe umeze neza meze neza ako kantu ko mu mutwe ndakagushyiriyemo ni mama kameze neza kabisa merci kameze neza cyumweru cyagenze neza cyumweru cyagenze neza cyane kabisa na mahoro famille bisa neza murakoze cyane famille ni sawa rwose babo nukuru zamere nka bo dorenge byarananiye ko kandi babo karagushimisha rega ne mpamvu nabo kanshimisha ahubwo ngira ngo tujye gutangira ikiganiro bavuze ngo umuntu akugira inama mu byazi wowe ubize ute se famiye ni saho ubize ute ndo kunyohereza utageze ndo kandi oya ntago kumenya ibintu byose ari ngombwa ko kandi ndabikubwiye dore banza ukurikire dore ngewe ndi kumwe n'abantu urumva babibayemo ndi kubireba gutyo kuntu basi ibiyumva gute ibi bintu ndakubwira ntuzamere nkabo ni byiza urabona atari byiza biragusaba amaso arindwi kugira ngo ubone ni byiza cyane kabisa ni byiza cyane ngo ngubwo sinari kindi oya ntaki biragusaba amaso umunani koko oya ni sawa cyane papa Benny uyu munsi mwavuze ijambo ry'Imana ya uyu munsi niwo murimo twiriwemo ya uyu munsi mwigishije bivuga ngo iki uyu munsi niriwe burasirazuba harimo turaganira turi mu cyumweru cya Pentecote muri ADPR. Kora dufite insanganyamatsiko nyine yo gusenga dusaba Imana umwuka wera. Ya gusenga dusaba Imana umwuka wera. Yego. Wowe isenga usaba iki? Cyangwa ntabwo uyisenga? Njyewe isengesho ryanjye ntabwo rikunze kuzamo gusaba.
kuko Imana yarampaye izamo gushima no kwicuza nibyo yibera kwicuza uri yegereza mikro Ushima kwicuza. Kwicuza no kwihana. Ni ukuvuga ubyoroheje wabyita nko gusaba imbabazi. Oya nibura nimba ubundi kibura ni ukwemera amakosa. Ubundi iyo wemera kuyakora buri Imana irakubabarira. None se ninde udacumura ko bavuga ngo ni intungane bwira icumuye karindwi. Abivuga he ariko ibyo bintu ko turi abanyantege nke ahubwo ucumura karindwi nge numva abantu bose bavuga iby'Imana babivuga ngo ari ibyo bintu ntabwo ari ibyo papa Bene ibyo ngibyo ntaho byanditse ntaho byanditse rwose ni imitekerereze cyangwa niba ari filozofi bazanye ntazi ariko muri bibiri ibyo ntaho biba rwose ibintu byo bavuga yuko ngo iby'ijuru bigoranye ngo kandi turi abanyantege nkeya ngo atari kubwa Imana tuzabyishoboza ntago bibaho Urumva ibyo bitandukanye nibyo yaruvuze yo kwicuza iba ari karindwi niba ari kangahe suko nari ngo cyo muri karindwi ngo ni ntungane ngo bwira icumuye karindwi ntaho ndabisoma ibyo ngibyo gese yaba ari ntungane ko twabeshwe igihe kirekire bintu ni scam ko twabeshwe igihe kirekire kandi nawe niko warubize agira ngo ninge mu mafu ni ndi harya wabivuzera wavuze ngo ngerageza gukora ibyizi bibi bikananga imbere ni yo bakuba muri bibiliya ibyo byo birimo ibyo byo birimo ariko ibyo by'imibare bicumuro karindwe n'ibindi aho biri rwose ubwo ku buryo umuntu ashobora abishoboka ko ashobora kubyuka umunsi ukira adacumuye nta cyakoze ese dushobora Kristo ni cyamaze kuduha imbaraga ko muri bibiliya hano handitse ngo ibyo Peter yaravuze nanone ugize ibyago ugacumura abereho kugira ngo atubabarire kibazo no gucumura ntutekereze no gusaba imbabazi nge sugira ngo ncumura ni ibintu binakomeye dore n'abantu ngendana nabo nk'aba bantu muza rwose utagira ngo ni iki umuntu agira gutya akamvugira nda gucumiza twari twatahana gucumura ndabyemera rwose ni nayo mpamvu mbisabira imbabazi icyaha so cyose ni icyaha ariko nk'uyu nguyu uri kumva wumva ibintu ajya nteza ngira gutya uyu ndagucumuza cyane rwose ndagucumuza nge natwe twari twatahana nge nawe uri kumva nkagira gutya nkamureba nkakandeba akaba arambwiye amagambo mabi nkarakara urumva amagambo menshi nayo avamo ibicumuro gahora abanyamakuru ko twabaducumagura rwose dore n'uyu ugasanga araje aho kugira ngo afate abatumirwa babaze agatangira akumbaza akajya kuncumuza ubu ngubu ubwo mugeza muze kwashaka no kuburi bibaza babaza akaba ari wabaza akaba ari njyabaza ahubwo ratabwiwe neza pita ugasanga arancu akagira gutya akambara gakwetokeza nkaka nkumva ndakifuje aba arancumuje ko nungu cumuzwa na byinshi n'inkweto none se ubwo ni igicumuro erega nibyo iby'isi nigeze kumva bavuga ngo uwiteka abishyizeho ngo kugira ngo bigire hariya bite ibacumuze se iby'isi ni singenzi se wabidukireho ra Byese bibereho kubacumuza se oya ngo tubyishimemo ngo tubineze ngo tugomba kubishaka nabyo tukabihiga rero umva wageza iryo hishirwa ryo kubishaka nabyo bari umugisha kibi no gucumura adafite umushake bwo kubishaka ariko iyo ubishaka urumva ibyo ari byose bicumuro byagabanuka ya Beni uyu munsi ugeze ucumura kusi nkawe ko kugucumura iki ukuntu ariko kavuga wagira ngo yari kubacitswe kuko nakikire ati yo nabikora ati nabikora ariko bamubona wacumuye iki ubwo se bene buriya yacumura koko nakerewe nakerewe kujya kuririmba muri korari y'abana nakerewe yisha gahonda ni icyaha ntayo kwica gahonda ntuzi ko ari icyaha ntahega Bibiliya irabivuga none ngo nge ntaba yanica ibyo byo biri irabivuga rwose bica gahunda tugomba kubacyaha kwica gahunda ni bibi niyo mpamvu nirinze kuzigira nta gahunda ujye ugira ntabwo wazica nge muri icyo cyaha gute kandi mfite uburyo bwo kukirinda ni ugukora nta gahunda nge njya kwikurura ibintu si nabyo bavuga mu ijambo ry'Imana mu mabeni bati tuzabazwa ibyo twamenye uzi byinshi azabazwa byinshi ubwo wowe ubigenza ute kugira ngo utazabazwa byinshi umba umba guharanira ahubwo gukora neza kugira ngo ibyo nzabazwa nzabihagarare nkabigendamo neza ntago ujye ugabanya uvuga utereka simenye byinshi ntazabazwa byinshi oya kandi bikwizanira nyine turi muri iyi si tugomba kumenya
tugomba kumenya byinshi tukiri muri isi ariko wamaga ubundi se buriya nibira umuntu yamenye ntabyizere nabyo azabibazwa yego cyane niza nkakubwira ijambo ry'Imana nkunyumve nkuryizere iryo ukaba wararyumvise meme n'umuntu unyumvise kuri televiziyo azabibazwa none ubwo se uje ukambwira iry'Imana undakaza akambwira irya nyabingi kubyizera byose bikananira ubwo nzabazwa nte uzabazwa iby'Imana wumvise ahubwo uzagira ubushobozi bwo kukubaza ukuntu wizeye Imana ibyo uzabibazwa ukuntu wakoze neza Rata Beni ni iki cyagukerereje natinze kwitegura atindijwe n'iki natindijwe narebaga ndambari akamu mutwe ndambara biracaga bitumutinda nize ko ari ababyeyi bagutegurira uritegurira ibyo kwambara ya nyine ndababaza murabona risi nyine kimbere cyamfitinga ku buryo ahetse najyana mu materaniro akambwira ati this is the best you can wear ndambara iki mwese ubwo ibintu bitandukanye no kwibona Beni Ubu ni mvuga uti aka kandi ndagashyiramo ho ya kariya sa ndabasa neza ndabarangaza umunsi none wo bari abana jo zajya kwiga ubwo ngo bitandukanye he neza koko biratandukanye kubera ko nyine kwibona kwibona sibona bisobanura gutera kwibona nabisobanura nkuko nyine uba just ni nko kwiyemera kwishira hejuru things like that ariko njewe ndabanza nkabaza murabona ari iki kinkwiriye nk'umwana kugira ngo abe ari so njyana ni byiza cyane rero kandi ko igitsina gore dukunda ibintu byiza kujyanisha kwavuga uti mu gitondo ndambara ibi ndategura ibi ngibi bakerereza ibyo bikadukereza mu gakeye Beni naho ubundi se ninshaka nzabibazwe niba hari ikigisho waduteguriye umunsi hari ijambo ry'Imana ufite watubwira watwibwirira nkazabibazwa nshya nawe kuzabibazwa rwose rese nagera nte buriya ngo umuntu ubaho aho kugira ngo njyewe mbeho ntafite amakuru nabaho nshonje aho kugira ngo mbeho ntafite amakuru nabaho nshonje none se bwo ubaye ushonje urumva udafite amakuru yo kuba ahantu hari ibiryo iyo urumva wabo yafite nubundi nta makuru waba ufite uramutse ushonje urumva ni amahitamo ari n'ukuntu umenya aho birukanga kujya kubifata ubaye utabyemerewe wakwishorayo ni ibibazo rata tubwire n'ubundi ubwo nyine tuzabibazwa wa mugani wabitubwiye mbese tunanirwe kubahiriza inshingano zacu tukubuze nawe kubahiriza izawe zo kuvuga ubutumwa bwiza bwa kristo mbere yo kugira ngo twumve ijambo ry'Imana kansabe papa dusengere tukishyize kumva ijambo ry'Imana kadusenge Mana turagushimye izina ryawe ryubahwe dushimye kandi kuduhaye iki gitaramo kugira ngo tukibemo tugize umugisha wo gutaramira ahangaha kugira ngo ubutumwa bwawe bwamamare kandi ndabizi neza ko dukurikiwe n'abantu benshi batandukanye bagiye kumva ijambo ryawe mukozi wawe ugiye kurivuga rero turamusengeye kugira ngo umwambike imbaraga ijambo yavuga mwami Imana yacu ribashe kugira icyo rikora haba muri twebwe bari ahangaha ndetse n'abaraza kudukurikira ngo tugire neza muri byose mu izina rya Yesu amen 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 reka dufungure bibiliya zacu kubazifite reka dufungure bibiliya zacu abazifite muri fone abafite izigenda njye nayisize muri ofisi niyo muri telefone nayisize mu rugo dusome muri Zaburi igice cy'ijana na 26 umurongo wa gatatu Zaburi 126 umurongo wa gatatu haranditse ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye kansubiremo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye amen amen iri jambo nariteguye kwa ko nabonye ko ibyo Imana yadukoreye
akenshi kuba tukiriho bibara imbaraga z'Imana ndavuga ngo reka uyu munsi mvuge ku by'Imana yadukoreye rero intego y'ijambo cyangwa se intego tugiye kuganiraho ni gushima Imana kubikomeye yakoze kubikomeye yadukoreye tugomba gushima Imana kuko iyo ushimye haza na menimo haza ibindi byinshi iyo ushimye Imana bituma nayo ikora na bya bindi wayisabye kizagukorera tugomba gushima kubera ko aho tugeze aho turi aho tuzagera bituruka ku mashimwe dushima bituruka kubyo dukorera Imana kuko iyo ushimye Imana birayinezeza mu mutima bigatuma nayo ikora ibirenzeho kubyo twakibwira cyangwa kubyo twatekereza tugomba gushima Imana kuba tugeze uyu mwaka turi bazima harabitabye Imana harabatakiriho ariko kubera urukundo rwayo turacyari bazima kubera urukundo rwayo twahuye tukiri bazima tugihumeka nta urwaye nta ufite ubumuga turashimira Imana tugomba gushima Imana kuko iyo ushimye bituma n'abandi bavuga ngo koko Imana irakora koko bya bindi Imana yamusezeranyije byarabaye bigatuma sometimes hari n'abajya mu gakiza kandi everything you do mu buzima bwawe ibyo ukora birandikwa ibyiza bikandikwa mu byiza ibibi bikandikwa mu bibi rero niyo mpamvu tugomba gushima buri gihe kuko gushima bizana imigisha myinshi gushimira Imana bituma nayinezerwa mu mutima wayo tugomba gushimira ibintu byinshi mu buzima kuba tukiriho kuba tuvuga kuba tugenda kuba turiza bikemera kuba tuvuga bikemera kuba twicara bikemera twaguruka bikemera tukabyuka turi bazima ayo ni amashimwe tugomba kugira ndabashishikariza gushimira Imana ku byo yabakoreye byose kuva mukangutse kugera mugiye kuryama reka dusenga Imana Mana turagushimiye tugushimiye ineza yawe tugushimira urukundo rwawe tugushimiye kuri Imana nziza kandi twitaho twumvise ko kugushima bituma hagira icyo ukora twumvise ko kugushima hagira abakizwa bakumva kukora rero turagusabye ngo twongerere amashimwe tuzagaruke muri iki kiganiro cyangwa se tuzahure dufite amashimwe arenze ayo twavuga ngaho rero komeza ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen amen wabyumvishe babu gushima cyane nibyo bituma tugera kuri ibi byose tugeraho nibyo bizatugeza kuri cyane bana byasengesho rya usaba ukava ku munota wa mbere ukageza ku wanyuma we nta nubwo ubugisaba ubusabirize ahubwo sura nasenga byibura nge ntabwo nshobora kuryama nasenze nuko ryama nye ntabwo nshobora kuryama nasenze ntibibaho ntabwo bishoboka kabisa sinshobora kubyuka sinse Ari kubusabiriza buzabigabanya ujye ushima. Oya. Ntago mbasabiriza. Uwasaba yasaba Imana. Uzi gusabiriza rubanda. Binezeza Imana gushima. Urumva? Cyane. Bituma n'abantu babona ko iyo Imana ikora. Cyane rwose. Bakavuga bati uriya Imana yamukoreye ibi. Arimo arayishimira kakanya. Kuki njye witabinkorera. Bikaba byatuma ava no mu buyobe akajya mu gakiza. Cyane. Cyane kabisa. Ubu nange ndashima Imana ko yankoreye ubukwe. Kamutware mwiza mureba. Nyuma yaho ikanyongera n'undi mugisha ikampana Beno. Ariko Beno banza ari imigisha myinshi. Ubuse ni umwe gusa. Ubu Beno ni umugisha umwe gusa. Akubiyemo myinshi. Ndabara Beno bakubiye. Uzi kubyara umwana usagurutya. Uzi ubwenge. Uzi Imana ukunda Imana kuko data wa twese wambara akaberwa cyane ufite discipline amashimwe ni menshi ariko nyine bivuze yuko biraguye ko wasanga umwembe munsi y'igiti cy'amapera umwembe munsi y'igiti ni uvuga ngo urubuto rugwa munsi y'igiti cyarwo none se nimba abawe bazabyuka basanga ubyukira ku gacuma umunsi wose ukira uri ku gacuma twayikize kubyukira ku gacuma k'umutobe Uwe rugasoma usinda bazabuze kubyukira kugacuma n'iki nabo kugasoma kugacuma kumutobe oya ntaga ari umutobe none kugira ngo bitagatifuze ukabyita n'umutobe kababwira ati ngo ari famiye nasuye
umwana wa papa wahanwe inzoga rero umwana muto bamubwiye yuko ngo ngo nimba ari ngo ngo umuti wa papa bazaniye papa we inzoga ati ah papa bakuze ni umuti wa papa urumva ni ikibazo bintu bikwereka ko nyine Beni abameze neza cyane kabisa none suzi nkwere iki kubwi inda yawe yakunaniye ngiye wose ndi ndi kumwe inzoga ko umwana ngo batambye kubwi inda yawe yakunaniye ariko ngo bibiri irabivuga ngo umuntu ajya somo gakye kubwi inda yamunaniye urumva atari ukunanirwa nyine koko se birabivuga ntekereza ko buri ubu bivuze ubifitiye ufite amakuru amagambo amwe n'amwe bihakana muri bibiri kandi arimo ubwo ubivuga ubifitiye amakuru nta birimo kubwa inda yawe yakunaniye nyine ndakubaza ubwo ubivuze ubifitiye amakuru none se nda yawe hari ikibazo ufite imirongo barafashe muri bibiri dore biba byarana imirongo irengera abantu tubana nabo none se tujye imirongo yo kwirwana tujye tubamanikisha tugomba kubana nabo nyine ukamere hari n'ahandi hantu muri bibiri avuga ngo inzoga ngo muzireke kwafitaganisha ngo intimba ushukwa nazo ngo ntagire ubwenge ngo inzoga zirakubaganisha bagakomeza hasi ngo ushukwa nazo ngo ntagire ubwenge udashukwa nazo uzinywa nezimushuke ariko nawe bishoboka se atashobora se tuvuga ko zitagushuka asho nge se ndazinywa ashobora gusoma gake ariko kuvuga ibintu ndafite ubuhanga nawe njye nkubona zitagukubaganishije kandi ubarahagabariza ubarahagabariza nuse ntago bizera ko murashobora kunywa inzoga ariko nezimukubaganisha nge zinamu cuke agera hagakubagana abitangira gahoro gahoro bigenda gake gake bikageraho bigakura akazazamuka ukabona umuntu mbese w'icyubahiro uwo mu nzira yaryamye mu nzira inkweto zikuyemo ukabona ni ibintu bibi nka buriya nk'iyo uza kubana na papa Beni ariko umubona ari umurokore yarakwihishemo ukaza gusanga nuko nguko ameze nanywa agacupa mana ishimwe ko nasanze ariko hari nk'abantu badukurikiye byabayeho barahari buriya wabagira inama yo gukora iki ubwo abantu buriya iyo wamaze gusezerana n'uwawe wagira amahirwe wowe ukaba waragize amahirwe ugasenga uramusengera kandi Imana igisubiza ntabwo yagukurira amaho uramusengera zanzoga akaziva hari n'igihe guha igisubizo cy'uko mugomba gutandukana oya gutandukana ntibyemewe ni ukubana karamata gutandukana kugeza mutandukanijwe n'ikintu urupfu ko hari igihe upfa uhagaze n'ubundi bikamera nk'aho umuntu agatuma upfa uhagaze bikamera n'ubundi ibyo ugomba kubyihanganira mpaka mu mana nta divorce ihaba urumva uzabishobora njyewe se ko byananiye ngo ari wowe ngo ufite gahunda gahunda y'iki ngo yo gukora ubukwe oya nakubwiye ko mfite ubukwe ariko ngo ubwo nzataha muraba padiri muzaba ba padiri genda uwihaye Imana utari padiri haba abameze gute aba bandi bakoresha abantu b'abandi gonge niki gabakora bataha izina rya Yesu wa Yesu hari ofisi sinago nta mukozi wo mu rugo ugira kandi kuvuga utaha umukozi wo mu rugo utaha aza gukora imirimo ye akitahira hawe nta nubwo ahubwo se ubwo natashye byaba icyaha gute kurumvisha uvuze ngo akoresha abana b'abandi ikigera tuzumva duhamagaye nimuze mwambaye imikenyero amakote tuyakubitemo ba Beni kuri welcome Beni azaba yarakuze nirya hari ubwo nkurikije pipiti icyizera amanya hari ubwo ni hafi ya ntacyo kabisa ni hafi ya ntacyo Imana yamugeneye kizabaho wabumvishe rata aba bahungerega bafite umwanya mwinshi wo gupfa ubusa niyo mpamvu birirwa mu buzima bwanjye mu buzima bwawe bwo gushaka kuba polisize babuze icyo bakora akintu kababwiva urugutamo ukareba amafaranga biwinjiriza ugaheba rwose Beni ku ishuri biragenda neza yego uba warigeze mu wa kangahe mu wa gatanu mu wa gatanu mu mwaka utaha uzakora ikizamini cya leta uzagikubita kujya kwita amashoti uzajya kubita amashoti kabisa harya ku ishuri mwiga icyongereza gusanyaga n'igifaransa byose turiga ajya mwirangaza igifaransa benasigaye ashyiramo uruzungu rwinshi mbabarira gato mbarize kwita mu gifaransa namwumvishe kabisa Beni buriya umuntu ashaka kuvuga ngo ngo cyampaye nka data mu gifaransa ubwo yavuga ngo iki cyampaye nka data n'iryo jambo riba mu gifaransa ahubwo se mu kinyarwanda ryo ribaho
kandi avuze mu kinyarwanda uko nyene gishobora kuba gipfuye cyampaye nka data ndibose urumva babaza ngo oya bavuga ngo yampaye inka ariko yego ariko ntacyo bivuga yampaye inka mu gifaransa twumve ntabwo bibona uko gutanga mu gifaransa ntibibaho n'inka ntibibaho mu gifaransa Cyakoze wakoresha omunzi. Umwana wize sha. Wize mbe. Kandi pita yize kubgarwa. Nubwo ntazi ikintu bisobanura ibyo bintu. Nibyo. Nukuna biroshije noneho. Nubwo ntazi ikintu bivuga Ben ibyo bintu nibyo rwose. Wowe bivuga iki wabyumvise cyangwa yambeshye? Simbisa ariko nibyese. No mu cyongereza ngo bivuga ngo iki ibyo waruvuze. Mu cyongereza ni oh my god. Eh, kumbe wavugaga imana? Ikeje jambo kugeze kuri vuga ubushize ahantu hadakwiye. Bya oh my god. Eh, mondi. Mon dieu. Eh. Nibuze ahantu hatariho. Nuko ntazi icyo rivuga noneze ko ari gukirije. Dore. Ubwo nyine yarapfuye kuri ijambo. Hari umunyamakuru umwe akorara mwigeze gukora kuri ikinyamakuru kimwe. Ijambo ngo wow rikimenyekana. Ahubwo yarazi icyo ari byo. Muramuhamagara aramubwira ngo mama wanjye yapfuye. Ahita ngo wow. Ari ukuntu hari akantu ujya umwana aho gatakwiye ndi kumva yarakurikijeho ngo hahiye koko yarakurikijeho hahiye koko umunyamakuru uba muri Amerika Fasa abanyamakuru twakoranye bagiye muri Amerika ntibangahera tekereza twumve ni Marito se twakoranye hano se oya mwakoranye ku ahandi wabanje mbere ya nabanje ku isango bagiye muri Amerika twakoranye ku isango n'indera hari isudi yego hari isudi Mugalundi twumve n'uburundi nyirwa rabaruwo Papa ntago asebye ari isudi gutyo man ya wihangana Nawe nawarabizi Nawarabizi ko yabivuze se Babuze ko atari seriwa Nago ngubeshya nago ngubeshya uzaba imubaza ariko n'uburyo azabibona Harya Marita yagiye muri Amerika mbere tayo muri Canada Ariko natwe nyine abantu buriya tutabizi nuko ubu byumva Fite inshuti yanjye namba nanyumva ko Canada na Amerika ndabyitiranye. Inshuti yanjye izi ko ahantu hose atari mu Rwanda ari Burayi. Irakubwira ati ngo abe ariko nawe aravuga ngo nibyo dawe. Wowe bagiye i Burayi. Bose za Amerika ho na Canada ni Burayi. Siko ariko bihe bya bintu. Wowe uzajya i Burayi ryari. Dore ejo bundi mvuye mperutse kuva epfo iyo Nairobi Burayi. Uburayi bwa Nairobi uzajya yo nkaryari nzaba nshya wese uzaba ujya i Burayi ajya kureba iki se ko ibibazo nawe wavuyeyo ntacyo wazanye igihe nzaba njya gushaka usibye ubukene gusa nazanye yego be ni buri usenga nka kangahe ku munsi ubwo se si gusenga gatatu kubera iki gusenga kwa mbere ubyutse uri kwitegura kujya hujya cyangwa ufata breakfast gusenga kwa kabiri ni gusenga nyine usengera ibyo kurya bya lunch gusenga kwa gatatu ni go usenga bwa mbere bwa kabiri bwa gatatu se kuwa mbere no kwa kabiri no kwa gatatu ngo gusenga bwa gatatu gusenga bwa gatatu ni when you are going to sleep ujya kuryama nabwo ugomba gusenga ukiragiza imana none se ko numva nshaka kugusaba ugasenga sibyo ariko ugasengera abantu bababaye abari kwa muganga sibyo n'abari ku muhanda badafite aho kuba ukabasengera si wabikora reka dusenga ubikore reka tubasengere imana nziza fungura amaso tukubwiye nituvuga ngo ame Senge cyane mpaka tuze ngo ame. Ewa basengere bose kabisa. Sibyo? Sinzi impamvu mwuko mbw'ibyo bintu byo ni basengere. Kabisa. Reka dusenge. Mana turagushimiye, tugushimiye kuri Imana ikomeye, tugushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye kuri Imana itwitaho ntacyo twakuburanye, twebwe twicaye aha ngaha ntacyo twakuburanye, kuko kuri Imana ikomeye kandi ishoboye byose twibutse
abari ku muhanda, twibutse ababwiriwe, twibutse abari aburara, twibutse abari mu bitaro badafite ababagemurira, bose turabibutse tugarutse imbere yawe kugira ngo tubasabire, kugira ngo imbaraga zawe n'urukundo rwawe bibagote, kugira ngo abadafite aho kuba uhabahe, abadafite ibyo kurya ubibahe, kuko ni wowe utanga ibyo kurya, abababaye ubane nabo, ubahumurize mwami, kuko ni wowe humure ryacu abizera. Amen. Amen. Happy birthday to you, Benny. Happy birthday to you. Umuririmbe no mu gifaransa twumve. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Benny. Joyeux anniversaire. Ugira umunsi mwiza, ugira umunsi mwiza, isabukuru nziza. Ta microphone. Eh papa reka gufasha. Nago meze neza. Kubera ko tameze neza. Kubera ibintu munkare. Mese nitwe turi gusengera baba. Eh aba babaye. Yego. Yeah. Kandi n'uyu wabiteye. Kubera. Nzabishyura nta kibazo. Uzatwishyura. Nta kibazo? Nta kibazo nzabishyura. Handitseho ngo iki kuri keke? Handitseho ngo happy birthday Benny. Yego. Sibyo? Aha, bari abana bitwa bande? Kunzi mu mwera. Keke bagufashe kugira ngo ufatane. Amazina warayibagiwe. Amazina. Reka nishare namwe mwicare. Eha. Nishare na papa. Eha. Ni sawa cyane. Kugira kugira ngo umusabe kugiramo ariko pe binusinze ikaba duha kameza tugushirireho ndabona iyo keke utari buze kuyifata amasaha menshi ya wari uri kudusobanurira wari uri kudusobanurira uti wari uyobewe umwuka wera wari umufasha urumva umeze gute biri kuza sinzi uko meze ariko biri kuza tu ni gake gake birimo biraza gake gake urabona ko bagushyira na bibiliya nabibonye muri kunze kanzabishyura babuze ko atazi itariki yavukiye uzabwikira yameze uko mbere nzayihimba nzayimuhimbira uzayimuhimbira nta kibazo ugura nzayimenya vuba uzayihimba nanjye kubera ko njye bakize ku ya mbere z'uko mbere bariya bana bitwa bande Benny amazina yabo se ko nayibagiwe batwibwire nabo batwibwire abadukurikiye nabo njyewe nitwa Isheja nkunda Anaela Isheja nkunda Anaela nkunda Anaela Anaela amenyo wayashyize he Anaela muhe mikoro atubwire wayashyize he warayagurishije se nizirabwishe Anaela uraza kubimbwira sibyo wowe njyewe nitwa Shimwa Kariza Gaela mfite imyaka 9 niga mu wa 4 ariko babu
tuye tuvugisha ukuri wumvishe nk'ayo mazina wakwirirwa ubaza abana bana niba ari abo mubakire sibyo wabitindaho wabitindaho wakwirirwa ari izina wumva ukavuga uti umwana ni uwo mubakire nk'ubw'inzara iwabo yabihari yahunga biragoye papa Beni hari umwana ejo nasanze ahantu bita mu cyumba ati mu cyumba ati muri Nyamirambo iyo ngihumanutse afite imyaka ine bamwita Fosite urumva barahamaga ngo Fosite we ntekereza ko umugabo uri gukata icyondo hafi aho ngaho umuntu akana kaje kwiruka byanze kuzumva ko ni wabo wa Fosite ngo afite imyaka ingahe urumva ko batifashije nize n'ubwariyo ariko wibaze nk'umwana ugera dusubiremo akazina kawe rata nitwa Shimwa Akariza Gaya niyo waba iwa mutarabakira wazakira woyu mukire ubukene bwa nahunga gahunga ubukene bwa aho umuntu witwa Gayera Gayeri nzi w'umukene uwahera kuri coach Gayeri niwe ndi kukubwira ya baba we umukire coach Gayeri uramunzi oya oya bashobora gusanga ari nk'iwabo wa James na Daniel kwa James na Daniel televiziyo hacaho gospel gusa urumva program ikintu kitajyanye n'indirimbo za gospel nawe ushobora kugaragara mu nzu yawe ariko ni byiza none ubwo ngubwo turi kumva ugiye mwiza wagomba guhitiramo abantu coach Gayeri wawe byibura se Bruce Melody uramuzi hari n'indirimbo ya Bruce Melody uzi oya we urabinyegeza wenda ya indi y'ikirundi urabinyegeza ya umuntu rero twavugaga coach Gayeri ni manager wa Bruce Melody niyo mpamvu tukubwiye yitwa Gayeri ego none se babu aba bana kubera iki baje gutungura Beni aba bana impamvu baje gutungura Beni nuko ari inshuti za Beni cyane twabiganira rero nsanga nta wundi muntu akoresha atungura Beni ndavuga reka nzane ya Nayera na Gayera Beni sibyo byagushimishije yego pe byashimishije gira ikintu babwira urumva reba amasaha nageze bihanganye barategereza banageze hano uzi ko banaziye rimwe nawe ariko twabahishe ntiwababona mbega papa papa wari ubizi akase igomba kumera. Urakase. Ndabashimiye mbikuye ku mutima. Yego murakoze. Mwantunguye nje nzi ko anniversaire yarangiye pe bintu bya anniversaire sinanabitekereza. Hari igihe bakwita ari kizingahe? Zirindwi. Zo kwa gatanu. Umvaga byararangiye? Umvaga byararangiye sinanibwaga ko narakoze anniversaire. Ariko just barabinyibukije bitanze ejo ni ishuri hari ababyuka kare hari n'ababyuka batinze ariko nyine bitanze baraza Imana ibahe umugisha yego tuzangire hakuriya ni mukuru Gayera urumva ukuntu asubiza umwana ari smart kwa gake ari smart ntago ari nkawe bahamagara Peter ngo ye ako ntago akivuze ni ukuba umuyura nyine ari umwana w'umubakire icyo biba bivuze ubwo ari simana ati icy'amafaranga ni iki ngo ni ti niyo kivuga ati anahera disi we ifite isoni Gayera wiga mu wa kangahe niga mu wa kane hehe le petit prince Gikondo amba gereranya n'aya mashuri y'iwanyu kuko yari primaire abanje se ngasubira ubundi ikikubwira amashuri reka witonde Clapton Kibonke ni inshuti yanjye umwana we ntahaca agiye cyane niho yiga arahaca aranyura ku ishuri ubundi kizakubwira amashuri adahwita nk'ayo wizemo basobanura ngo niba umwana we ngo bamwirukanye ngo abandi bazaga bavuga mu gifaransa iryo shuri ngo ryitwa ngo iki ariko ni Baburizi ngo nihera nihehe ariko icyo nzi ariko ubwo se hano uzamuka ujya ku irebero uzamuka narahanyuze naciye ku ishuri hari inshuti yanjye afite etaje yari hejuru bazamuka umuhanda gutya muremure inshuti zigira etaje dore inshuti ingira ni wowe ubwo nzira yere n'umuntu uyifite ubwo nanjye nziranye n'umuntu uziranye n'umuntu ufite bazayubaka iwabo nibo batarayujuje murayifite iwanyu etaje oya ubundi ariko iriya ni etaje Gayera irasa nk'aho ari etaje
igira kura. Ugizagende kura. Ubundi sawa wiga ngo muri iki? Eh, nako se urancaka iki? Ari ari ibintu abana nya numva kuvuga ngo rayambuga abashubirisha ababyeyi babo ngo niba ari bya kindagate. Urabizi? Oya. Oya, nyine mbivuze nabi iryo jambo nawe ushobora kutarizi. Ariko gerageza manuka ukamvugire ntabwo kazi babo. Yozi ko rujye kubwira umwana ngo gerageza manuka ukamvugire. Eh, mana ariko arahize. Kindagate ntabwo yize. Oya. Nshaka kuvuga neza. Ntabwo ndagarin. Kindagate. Wese wakavuze. Kandi ko kavuga. Nurize kukambira nka wakabwiye umujo. Yeah, ni sawa cyane Benny. Wowe sibyo na Gaera na Naira ngiye kuzababwira izina ry'inyamaswa mumbwira ikikora. Urumva umuntu aravuga. Ihe ni kuri iki? Mu Kinyarwanda? Bagiye mu Kinyarwanda. Ikora iki rata? Eh? Yabivuze umuhereza bikora bivuge. Ihe ni kuri iki? Ikora iki Gaera? Ongera umuhereza atubwire neza. Tubwire rata Naira. Ihe ni kuri iki? Mwegereze mikoro. Shiraho mikoro. Irahebeba. Irahebeba. Yego rata. Aha. Imbwa ikora iki? Iramoka. Ah, wowe urabona kuri kuzamura nakaboko. Uzo yabimenya mbere azaye tazamura kaboko. Sibyo? Turi wamanitse mbere. Wamanitse mbere aho tubwira. Aha. Inka yo ikora iki? Ah, anga iragaho za mwembe. Iramoka. Ariko ariko ureze musubiriremo mita ntugase ku mwana. Rata inka ikora iki rata Naira? Inka. Akora dusetse rumva barahita yumva atari byo. Rata tubwire. Reka banze yikosore rimwe cyangwa babisubiremo nimba yumva ari byo. Mbese na Bena nari warimo mu basubiza Bena. Eh arimo ahubwo amanota baya mutwaye. Niko Bena. Rata Naira. Hajya wowe wiga he reka wenda dushaka gusanga. Apakope. Eh apakope ona hasubiramo. Nuko akanyugute gye. Ona hasubiramo. Ana rera tatubwire inka ikora iki? Niwe wateye bwa mbere. Inka. Wareka twumve mugenzi. Iyegereze mikoro ariko nuko twamuteye sona ariko yari kubishobora. Inka rata ikora iki? Ntabwo biri kuza. Kandi babo ngo yize kwigisha. Ngo yize ngo ari normal primaire. Wanyu nize normal secondaire. Gaira go tubwire. Ibaza umuntu wize normal primaire. Inka irabira. Irabira. Eh, sawa cyane. Noneho wibaze ku byo bintu urumva. Ase baba bize no mundi meza mahanga. Eh. Kandi ngo ari kugutwara amano. Nyamaswa inyamaswa zizagushiranye. Oya nako zirashira bine cyakomeje ahubwo na Berbe niko bamutwaye amanota. Bayan hai. Ariko turacyakomeza cyafite. Inuma. Inuma. Namwe musubize. Eh ya wateye wowe. Ikora iki inuma? Iragugusa. Bana, bravo bravo. Bana bigiga no petit points kabisa. Kuguguza. Nagusi bintu byo baba kubaya gari bage. Ibyo bintu cyaha nabyize. Mperuka ibyo bintu kubyiga mu wa mbere. Nurugeze mu wa gatanu. Nabeshimo ambe. Kandi uriya yiga ninde wiga mu wakane wowe. Eh urumva ko umurushaho umwaka umwe gusa. Hanyuma ubwi ntama yikora iki? Anaera meze nk'uwenda kubishobora. Eh? Anaera ugira ubwo. Ugira ubwo akubiye. Kandi nyagasani muri kumwe. Intama urumva ikora iki? Eh? Ase Beni nawe ko ngakwita ugatsiba gatsinda kabisa. Shako niko we kare gategereje kare. Kare gategereje. Cyane yuko nawe rwose intama. Intama mu cyongereza ni iki? Kwita ni iki? Ya numva benda kuhitiranya n'ubwato. Benda kuhitiranya n'ubwato. Ubwo urayimenye? Intama ni iki nyine? Ibajya yenda kuhitiranya n'ubwato mu cyongereza. Se ko tari kubyumva. Eh, ko n'ufatari kubyumva. Eh, nuko babitwigisha gatwe aho gatubwa turi nta mujyu wishyira hamwe. Eh, ikora iki ubwo? Doha, wapi? Napi. Wapi? Aha. Aha. Na muntu gashobora muri. Pita uri mukuru? Ni ubwa mbere. None kumenya makuru gusa. Bira bintu nge nize. Nize petit prince araje. Ako ndagashoboye babu sinzi aho bivuye ariko ndaga. Wapi? Naga ari prince. Naga ari kikigo cyiza. Prince naga ari kuki. Hari hari tikwe. Hari wo wenda le. Eh. Ariko niyo ntakizeho ariko ni petit prince. Aha. None sikora iki ntama?
Wari wumva intama igira ikintu ivuga nayo inumi. Iba yicekeye. Aha. None icyo ngiye kubaza ugishobora urikumva turamuhemba. Ingurube ikora iki? Amaye nka data twese. Ngurube. Bena nashaka kubaza papa. Ariko si aba bana uri kubona bamenye ingurube koko. Ingurube yo murayizi se? Murayizi? Bena yate. Ingurube ikora iki? Irahuma. Ni impyisi se? Irahuma. Impyisi mahuma ingurube. Peter, ingurube ikora iki? Nta. Wambwiye ko nyine mworoye ingurube. Rakareka. Kereka wenda niba ari ya minsi wahabaga. Oya. Ese ko wambwiye ko zari nyinshi, tukaba twari dore ikibazo ngiki. Muri kutubaza ibibazo namwe mutazi. Ni baberega ngiye nabajije ibyo. Oya, ariko ingurube. Ariko ingurube iranefuza hari. Oya. Yano bivuga ngo nefu. Oya. Iri kutubeshya. Iranefuza, sije ndi kubona. Oya. Uyabeshya. Ingurube ikora iki? Reka turebe ko abadukurikiye batubwire. Reka abantu badukurikiye batwandikire. Abazoroye ingurube. Abahanga mu korora ingurube. Ase Beni, buriya warya ingurube? Oya. Inyama yawe wayirya? Kubera iki? Ntabwo abantu b'abakristo twemerewe kurya ibiremwa by'Imana. Niko njya numva. Ntabwo urya inyama mu buzima busanzwe se? Inyama zo ndazirya. Urya iz'iki? Iz'inka. Inka yo ntabwo ari Imana yayiremye? Yarayiremye ariko yayiremeye ngo tuyirye. Nta muntu utarya inyama y'inka. Ingurube yose Imana yayiremeye iki? Yaremeye ngo tujye nyine tuzorora ibyo ziduhe manyuwa zo gukoresha mu mafarmu yacu tunazigurishe tubone amafaranga. Iyo ntabwo Imana yiremeye kuyirya. Buriya abayirya baba bari ikiremwa cy'Imana. Babifata nyine bitandukanye. Agahera barareba nk'urya ingurube. Cokora umuntu nawe wishimye. Turi kubona ingurube. Nawe ntabwo wayirya? Yego. Kubera iki utayirya? Ntabwo nyine, ntabwo nyikunda. Ntabwo ikunda? Yego. Wowe se? Mbona nanjye nuko sinyikunda. Ni sawa cyane. Inyamaswa zari izo ngizo, ariko nibaza kutubwira icyo ingurube ikora nzakubwira, sibyo? Nanjye nzashaka amakuru. Ariko barakizi mu Cyongereza. Gahera barakizi. Kubera ko ari amasawundi yazo mu Kinyarwanda hari abagoranye, hari abatarima, ariko mu Cyongereza bahari. Wasanze ari iki? Ntabwo rero nyishaka, ariko ndibaza ko gihari. Abishatse. Ntacyo nashatse. Ni sawa. Reka baturirimbireho gato y'abagayera. Bararirimba? Muraririmba? Kuko ijwi yazamuye hano muri Happy Birthday numvise atari. Babanze bambwire amasabukuru yabo y'amavuko bo baryari. Amatariki yanyu. Muvuge nzabishyire. Barakugurije. Amatariki yanyu? Yewe, muri tariki 10 z'ukwa kane. Tariki 10 z'ukwa kane. Waraducitse. Ya. Kandi umwaka utabanza nzaba ntakiri umunyamakuru. Nsigaye mbona bosa njye ari imijugujugu. Ashaka kunyirukana. Wanakora ariko siripurize atari n'umunyamakuru. Kuri televiziyo niyo nitwa ariho zibera gusa. Ya mbere z'ukwa cyenda. Wenda urumva ko niyanjye abyegeranye muzadutungurire hamwe. Ubwo se twakorera keke zimeze gute? Iyanjye se ni ryari? Mbwiye ko ari iya mbere z'ukwa mbere. Iyo yaryo we si iya mbere ra? Kugira ngo amatariki ya mbere yose abayegeranye. Amatariki ya mbere. Ni tariki 10 z'ukwa kane. Sawa cyane. Yego. Mwese gara muraturirimba kake karirimbo se. Twese cyangwa umwe. Banza wowe twumve. Mukora ko mufatanyije ahubwo noneho nimusoza buri umwe ashobora no gukora kuririmba ke wenyine. Muhere kuko mufatanyije muzi mujya muririmba. Gahera ntabwo nari nabonye akabaga ufite. Ako kabaga kashyira imbere abantu bakabone. Nakande? Nakawe? Ayayaya Peter reba. Wangwa nuri sinakubwiye se ntabwo wakwitwa Gahera uri umwana w'umukene ntabwo bishoboka. Wise sa. Ibintu n'imihanda babyita icyangwe.
Icyangwe rwose. Ubona ko aberewe cyane. Cyane. Mugikuri imyenda y'abana ntuyipfobye uze no gukamera ziriya nkweto. Uzamure no abantu bajya babona yuko n'abana bato yabambara neza. Ba dripping. Siko mwakameye Beni wenyine. Hakantu ka kaderi yashyize mu mutwe. Hari abana nabo ndabona rwose drip zimeze neza. Ba Peter. Kuri iriya myaka we wambaraga iki? Ibirenge hari ubudu byaraga gato. Ibirenge byari byaragatoye yirwe. Kera si igihe cyacu ku murenge bari bataratangira kubikubita. Ibirenge bya ibirenge bitambaye inkweto ku murenge bari bataratangira. Ntabwo babikubitaga. Mwana yambaye neza pe. Ni wowe uhitiyemo ibintu wambaye gaela. Ni wowe wabyihitiyemo ibintu wambaye. Ni mama wabimfashijemo. Ni mama wabigufashijemo. Yego. Ukunda pink se? Yego. Ah, mama wa Gaira tuziranye. Mama wa Gaira. Eh, ko nabonye ari family. Iyi ari family. Eh, mwahurira he kutajya cyo gusenga? Buska ni iki gusenga? Naba mwarubi. Ni cyangwa nibe? Akaba atageza ahantu curangira. Nibyo turaziranye. Mwahuriye he noneho bati? Ni hano rata babu udahari ntabwo hari nicyo ushaka kandi ntabuze ahantu turangira ni ahantu ubu hari rwose nawe haririmbira ntiwa aho nkorera no ni ahaza aho nkorera kurimo kure kuri kure kahantu nkorera ye mwakabonye akaririmbo ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose mana birabyemeza ndabihamya ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose Mana birabyemeza. Yana kabisa kabisa. Aha. Naira uba wumva ushaka kuzaba iki nukura? Warakuze ufite nk'imyaka 25. Ushaka kuzaba umuganga. Iyegereze mikoro. Ushaka kuzaba umuganga. Uvura nk'iki? Abantu. Uvura abantu. Natano uzaba umuganga w'amatungo. Naira ushaka kuzaba iki nukura? Ushaka kuzaba umupilote. Pirate. Yego. Nara no mubakire. Uzi kuri iki riya myaka nyabyo ndimo kugira nzaba. Ubu pirate hari nka numuntu ukora iki? Nyinsi wa ntuze nyine ba pirate. Ubu abantu ba pirate nyine ubwo ngo. Si rwa ndimo gupirata se. Ubwo ni iki zimwe ubu pirate? Ubu pirate nyine ubwo ndeje kaguruka. Ndeje nanye nabaye mu pirate da. Kuri iriya myaka rero. Nabaye mu pirate hari ndenge twakoraga mu bikenyeri. Zigurutse kuri iriya myaka yanjye. Iyo bavuza ngo urashaka kuzaba iki? Ndashaka kuzaba umuntu ukata neza icyondo nka Habimana. Muri kare ukata neza icyondo kabisa. Oya, nge ndashaka kuba randi rodo. Nubu ntabwo birahinduka. Ndashaka kuzaba umaze n'ubundi. Niko mpamvu. Ubu inzozi zabaye mama. Oya. Zabaye mama mane ntukajye unsebya nawe. Oya. Ntabwo birahinduka. None se simfite imyeyo nkodesha. Simfite imyeyo nkodesha abantu bakubura. Mbe ni wowe ushaka kuzaba iki rata? Ndashaka kuzaba umuganga nanjye. Muganga. Imishahara yabo ko bagenda bayigabanya uko bwije uko bukeye. Kuko intanga icyo agamije ari amafaranga. Icyo ashaka ni ukuzaba muganga. Ni sawa cyane. Peter turongera tugana no ku musozo. Nabonye impamvu natinze gushaka umugore. Ntabwo ndabona uririmba. Kugira ngo mama w'abana banjye agomba kuba aririmba. Ariko ataririmba urwo abonye. Ujye ushyiraho nibyo azaba aririmba da. Buriya abantu basaba nabi Imana, Imana ikabahereza ibyo agomba kuba aririmba nka mama Gaera. Ahubwo wenda aho ngaho urumva ko bari specific. Rero washoboraga kubwira Imana ngo urashaka umugore uririmba ikazaguha uririmba urwo abonye. Abonye nze ko yaba ari njye ubwo. Ubwo si njye yaba aririmba. Ni sawa cyane. Beni turaza, Peter reka tugane ku musozo kubera ko abantu baba bafite n'ishuri. Yego. Ariko Beni tukwifurize ibintu byiza mu buzima, si byo? Ukomeze uzajya uvuga ijambo ry'Imana, nawe wikoreye amaboko kandi imirimo y'abere izibukwa, si byo?
kandi kabisa ukomeza umwana mwiza ufite amahirwe ufite ababyeyi beza bagutoza inzira nziza nawe rero uzayikurikize ubundi byiza byose biri imbere sibyo yego barakoze cyane babo papa mwakoze mwakoze cyane namwe ariko se wagenda nta jambo nari mutubwire ryo muri bibiliya niwe watubwira umurongo umwe muri bibiliya buriya ntago biba ari byiza kwakira umukozi w'Imana ntagenda nta kintu dusangije ntekereza ko twashyigikira Robin yari yavuze zaburi 126 umurongo wa gatatu uvuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye ntekereza ko rero ni muri rusange n'abanyarwanda ni igihugu hari ibintu Imana yagiye idukorera twashingira ku ibyo ngibyo twavuga ngo natwe turishimye ku bw'isabukuru ya Bene ku bw'abagenzi be ku bw'ababyeyi ku bw'igihugu cyiza Uwiteka yadukoreye ibikomeye rero ntekereza ko iryo shimwe ryose turihuriyeho twese murakoze cyane mama namwe mwatugira icyo mutubwira turabashimiye cyane ku ikaze mwaduhaye kandi ndashimira n'izi nshuti za Beni ndabashimiye cyane n'ababyeyi babo ndabashimiye kuba baje kudushyigikira cyangwa baje kudutera ibyishimo ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha isaba cyane Gahera nawe ugira icyo nta Gahera cyereka hari nk'abana ashaka gusuhuza gusuhuza cyangwa n'abadasuhuza bashobora kuba bamukurikiye mu kiganiro cyangwa abo bigana cyangwa abo baturanye bazakibona abo ushaka abo nabanza gusuhuza nabaza gusuhuza ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye n'abandi bose bari mu rugo nkasuhuza n'inshuti zanjye zo ku ishuri n'izo duturanye nkasuhuza n'abarimu bose bo ku ishuri ryacu nkasuhuza na Director wacu kuburyo ninjiri bora ndirimbamo inye nako yitwa injiri bora ndirimbamo umuntu wese wenyine wavuze uri specific ni directeri ababyeyi nta muntu yeze uvuga izo tushuti zawe dutura yo zirimo nde nande Anisa Owen n'abandi Anisa n'abandi na Owen n'abandi na Owen n'abandi ana Ela ni wowe ukurikiye yenda suza ababyeyi banjye mwese ndabasuhuje ndasuhuza n'abantu badukurikiranye muri iki kiganiro ngasuhuza inshuti zanjye ngasuhuza diregiteri tica wanjye n'abana tuvukana bisaba cyane mwakoze rero cyane kuza Imana ibahe umugisha mwakoze Gahera kuza kudufasha gutungura Beni sibyo namwe murakoze sawa ni sawa cyane namwe rero mwakoze mwese reka natwe rero dukomeze Peter buriya wowe bakubwiye ngo usuhuze abantu wasuhuza abandi suhuza abantu tubaho batasuhuza base yagorana nahita nkwisuruhuriza salamu alaykum koma sava nahita nkwisuhuriza yego ni sawa cyane Beni uraza gufata keke sibyo uraza kwirira mu rugo sibyo yego tuzaza kureba umunsi umwe tuyikate Benari ishyuzuza ibeshyo mubeshyo oya ngiye ntabwo mubeshyo buriya nira bibiri urayirya ntabwo bibiliya wijya mukayihumeka ukayihumeka kwinjira ikaba ikurimo neza bibiliya harimo ijambo nakwandikiye muze kurisoma ararisomesha amenyo nyine n'ururimi Happy birthday Beni nibyo kabisa mwakoze cyane reka mbere yuko twakira abandi batumirwa babanza n'indi nkuru uyu munsi numvishe yiharaje kumvugisha amagambo menshi sana sha muzagira amasomo meza ejo Don't choose live